Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo bushyashya YouTube yashyizeho bwo gukorana n'irobo cyangwa se bwo gukorana na AI. Tugiye kurebera hamwe uburyo bushyashya YouTube iri kugenda izana bwo gukorana na AI. Ubu buryo ndakeka ari uburyo bwiza cyane, nabukoreye research nsanga ari uburyo bwiza cyane buzafasha aba content creator cyangwa se n'abandi bantu basanzwe bakora ibihangano kumenyekana, ndetse bakagira n'amafaranga runaka menshi binjiza. Uyu munsi rero nibyo ngiye kukwereka, nkwereke ubwo buryo ngo ni ubuhe, nkubwire n'uburyo ubu buryo bukoramo. Ni ukuvuga ngo ubu buryo YouTube yashyizeho ni uburyo abantu bagiye kujya bakoresha, hanyuma ukabasha mbega guconnectana channel yawe na AI, ariya masosiyete y'ama AI, ku buryo ki uzajya ushyiraho nk'igihangano, hanyuma nabo bakabasha kugikorera AI, mbese mbega bakabasha kugihindura mu bundi buryo nyine, gusa ntibabihindure kuri channel yawe nabo, ku buryo mbega babasha gukoresha cya gihangano cyawe wauploadinze hano kuri YouTube, gusa bakagikora mu buryo bwa AI. Ndakeka ibyo bintu muri kubyumva neza cyane. Kandi ubwo buryo ni ukuvuga ngo ukimara kubusettinga, icyo gihe uba ubahaye uburenganzira ngo bajye babasha gukoresha bya bihangano byawe mu buryo bwa AI. Ni ukuvuga ngo wowe inyungu bizakugira ni uko YouTube channel yawe izabasha kwamamara, videwo zawe zizabasha kwamamara, niba ari ijwi bakoresheje, cyangwa se niba ari videwo, cyangwa se niba ari ikindi kintu bakoresheje wauploadinze, icyo kintu kizabasha kwamamara, kibashe kumenyekana cyane. N'amafaranga, hari nk'amafaranga runaka wenda bitewe n'amasezerano wagiranye n'iyo kampani iri gukoresha igihangano cyawe, hari amafaranga runaka bazajya baguha muri cya gihangano cyawe bamamaje. Ndakeka bino bintu muri kubyumva neza cyane. Okay, ngewe rero nk'uko muri kubibona, urabona ko ngewe YouTube yampaye message banshishikariza ko ngomba kugira ute, ngomba gukorana n'aya ma AI. Mbega ubu ni uburyo bushyashya, ubu ni uburyo bwiza cyane cyane, ariko mbega nyine ni nk'iterambere nyine, ni uburyo bw'iterambere nyine buri kugenda buza. Okay, urabibona ngewe bampaye message y'ukuntu ngomba kugira ute, guhuza n'iyi AI cyangwa se n'aya ma AI, hanyuma nkabasha gukorana nabo kugira ngo njye mbasha kugira ute, videwo zanjye bajye babasha kuzikoresha mu bihangano byabo, cyangwa se muri ziriya artificial intelligence zabo, kugira ngo ibintu bibe bimeze fresh. Urabibona. Okay, nukenera rero nawe kugira ngo uhuze nabo, uzaza urebe hano muri channel, hanyuma uze hano kuri advanced setting, noneho umanuke hasi, uze urebe hano ahangaha, uzaza urebe hano, hanyuma nukenera guhuza YouTube channel yawe, kuyihuza na AI cyangwa se n'aya ma AI, kugira ngo bajye babasha gukoresha ibihangano byawe, uzaza ubihuze. Gusa mbere yo kugira ngo bakoreshe ibihangano byawe, bakohereza ama email, bakohereza muri email, ugasinyana nabo amakontra bitewe n'ahantu bashaka kujya bakoresha ayo mavidewo. Urabona harimo amakampani akomeye cyane, harimo za Amazon, za Apple, za ewa, harimo amakampani akomeye cyane, niyo yazajya yabasha gukoresha ibihangano. Hano ushaka uraza ugahitamo kampani imwe cyangwa se amakampani atandukanye, cyangwa se ukaza yose ukayemerera, ukayaha uburenganzira ngo ajye abasha gukoresha ibihangano byawe. Ndakeka bino bintu ndi kuvuga hano muri kubisobanukirwa, muri kubyumva neza cyane. Guys, bino bintu ntuzapfe kubyemeza utari wabanza gusoma amabwiriza, amategeko n'amabwiriza, bitewe n'uko hari igihe ushobora kubyemeza uri kugendera mu kigare, ugasanga bikugizeho ingaruka. Icyiza rero ni uko wabanza gusoma amategeko n'amabwiriza abigenga, hanyuma ukabona ukabyemeza. Gusa njyewe nkanjye ubwanjye nagushishikariza kubyemeza, bitewe n'uko bizakugirira inyungu nyinshi cyane, bizatuma umenyekana, bizatuma wamamara, kandi ni uburyo bugezweho, ni uburyo bugezweho. Murabizi ibintu by'iki gihe nyine ni ama AI. Cyane cyane nyine niyo bari gukunda kujya bakoresha. Ni uburyo bugezweho, ngewe nagushishikariza kubukoresha. Gusa mbere yo kubukoresha, bitazakugiraho ingaruka, uzabanze uze usome amabwiriza. Gusoma amabwiriza rero, uzaza hano kuri "Learn more". Ahangaha uzaza usome amabwiriza, uburyo bikorwamo, amategeko, byose byose. Guys, nizere ko iyi video igufashije. Niba igufashije, ndakwibutsa gukanda subscribe, comment, share. Nanone ni Darius, tuzatugenda tubana mu yandi mavideo atandukanye.